haje kuzamo ikibazo hari n'umutipe wigeze gufungura wo mu Rwanda nimba bamwitaho nimba ari Nyakso or something like that, hari kuba izindi live zo kwibuka, so abantu complaininze ko batabasha like gufungura ama live yabo nyine ngo bikorere bino bintu bisanzwe kubera hariho icyo cyumweru cyose kandi noza yaramaraga amasaha, right? Ntabwo bibika ibintu byabaye umwaka ushize agasohoka no mu agasohoka no kuri noza ku kinyamakuru. Ikiriho ni iki ngiki cyo tugomba gukora, urumva? Icyo tugomba gukora iki cyumweru iminsi 7 tuzayihostingamo ibiganiro byo kwibuka. Iyo minsi 7 izarambira tuzamusubize mu minsi 100. Iyo ni energy nkunda kabisa, but what I can tell, listen to me, iyi minsi 7 tugomba kuyikora, nta bindi biganiro bibaho. Urimo kumva ubundi si muganira icyo uretse kuganira no sense abantu ni ikibe n'ikindi kintu 100%. Iminsi 7 we gonna do this 7 days. Uwo bizarambira azagenda tuzakora space turi 3 ababyumvuko, ariko iyi minsi 7 igihugu erega nta nubwo bimara iminsi 7 gusa. Kwibuka ni ikintu gihoraho tugomba gushyira muri mindset yacu no mu bituko tugomba niko bimeze. Then we say never again. So ibintu biriho rero ni bimwe mu minsi amasaha 24 hours amasaha mu marahangaha turi kumwe muri iyo minsi 300 na muvane mu iyo minsi 7 uzumva bimubangamiye uzamvire kuri live igenda cyangwa abantu bazareke, ariko ibyo ngo tuzakora umunsi wa nyuma n'uwa mbere ndagusaba nawe ko dukoresha energy tuvugurira ibyabaye umwaka ushize uyu nguyu dufocusinge hano, kuko ndababwira ikintu kimwe mugomba kumenya nuko ahangaha muhagurukiye muri iyi minsi 7 mwamagane imvugo bizigiye kugaragazwa n'aba cyangwa n'aba ba genocidaire. Tubyumvikane rero, ntabwo rero bavuga ngo tuzakora umunsi wa mbere n'uwa nyuma kandi abantu bagiye guhaguruka bagakora iminsi yose. So we have to stand up tukanga ikintu akakora. No, I love it kabisa. Ni ibisubizo nk'ibyo nashakaga kugira ngo nyine bitumotive ko tunabikora. Yes, I guarantee you ko by the end ya live y'ejo mbere yuko irangira nzabona kugezaho details n'indi minsi zakurikirana yose. So ukagira ngo nawe ibyo ubwira abantu hano. So I promise you kabisa. Thank you so much. So nayo ngo gushimira man. Wewe ariko nta ni kama kawaida. Ibi ni bisanzwe kandi we are here for our country. Ntabwo ari ibintu byo gucecekera cyangwa tubyihorere, ntabwo ariko bimeze. Ngewe kama kawaida ngewe njyana na gahunda ziba ziriho tuba tugomba kubaka kana gusenya. So mu kubaka rero this is number 1. Ibi ngibi tukabikora, ndabizi abantu benshi bagiye gukwepa, ndabizi abenshi ntimuzongera kuboneka, ndabizi ariko ndabizi ubwo reka babwire ko ndabereka ko we have to be here kandi ibi ngibi tukabikora dushize amanga. Urimo ko ibi ngibi tukabikora dushize amanga. Turi kumwe na Nessa hano. Nessa ni umuhanzi, ndashaka kohereza indirimbo. Nessa ni umuhanzi. Nessa afite indirimbo yakoze I think last year which tuzifashisha by the way. Sinzi niba ngikoherereze byaba ari sawa kabisa, byaba ari sawa. Ariko Godfather kandi kantu nshaka gupointinga, nabona abantu muri comment bari kwandika bagakoresha bagashyiraho buji nejo n'abazaza. Remember no gushyiraho buji imwe apana ebyiri. Ibuji ni imwe ntago zigomba kuba ari ebyiri. That's a good information to know. Ngaho kubera iki iyo ushyizeho iya kabiri like buji imwe representing nyine the genocide against the Tutsis, ariko ugiye gushyiraho iya kabiri ubwo hari n'abandi, you know, so to represent nyine ibyabaye ni buji imwe igomba gushyirwaho, iya kabiri nayo ifite indi symbol. Yes. But yes, nyohereza iyo ndirimbo kabisa. N'abandi bantu bashaka kuza bagatanga ubuhamya cyangwa se bakagira icyo batubwira, abantu bose bari welcome. Yes, abantu bose bari welcome. Icyo gihe tuzabikora, icyo gihe hazabaho ku ndatekereza muri gahunda, ntekereza ko habaho na gahunda yo kubitegura neza. Yeah. Kubitegura neza, bamara kubitegura neza tugafata umwanya tukareba tukaganira n'abantu. Ntekereza ko binabaye ngombwa habaho team
habaho Yeah. yo kugira umuntu agatanga ubuhamya, ariko abatanga ubuhamya tuzabakira, hazabaho uburyo bwo kubana nabo mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Mureke bibohoke, mureke dufate abantu tubatege urutugu barubuhukireho. Moderators, Brown nzajya ngukenera cyane, kuko one mistake you broke those motherfucker, uzababoroka. Ndashaka kujya ba moderator mu mborokere, umva buretse gato twabrokaga, noneho umuntu unyeganyega gato, one mistake broke kandi itazigera ivamo. Bivuze ngo ugomba kumenya amagambo, my friend. Ngayo nguko nshimira abantu tubana mu bintu byose, mu bihe byose, niko kuri kandi bigibi birakwiye. So ngayo nguko nta mpamvu yo kunyura hirya no hino. We have to do this together. Yes. kandi ibintu bikagenda neza. So uduhaye isaha yasanga hejuru bwana Yuhi, 2:00 za nijoro masaha mu Rwanda, ku masaha y'i Kigali. yes, ku masaha y'i Kigali. And thank you. Izindi information ndakwandikira, sibyo? Izindi information uranyandikira. Yes. Ntabwo utekereza ko twakeneramo n'abakozi b'Imana bashobora kudufasha kuyobora muri izi gahunda, bakajya batangiza isengesho cyangwa badusengera? No, it's of course. Urumva ko ibyo bidakenewe se? Yeah. So murabona ko ibyo nababwiye, platform zigira akamaro bitewe n'abazikoresheje n'uburyo zikoreshwa. Urimo kumva uko byagenda kose, nicyo tugira mu gikorwa kitureba nk'iki ngiki. We have to be together, tugahurira hamwe, tugakorera hamwe, turi kumwe. So turaza gukezera abapasiteri tuzafatanya muri iki gikorwa, ariko abapasiteri nabo barimo abaheza nguni buriya. Harimo n'abaheza nguni naho. So bivuze ko tugomba kujya tumenya abantu tubana nabo. So ngira ngo murabona urugero ntanze mu buzima, mubonye ibintu ndi kubabwira mberetse urugero umutima uri kundya, ariko nkavuga nti ntabwo ngomba kurenga ku ntego. Ngira ngo mubonye amagift atambutse, ariko sinigeze mentioninga n'izina, niko bimeze, nta yandi mahitamo. Siza muri kubibona, murebe ibintu biri gukorwa, ariko ntabwo nigeze nafashe iki gikorwa giha agaciro kurusha ibyo muri kureba. Turi kujyana. Aba ni abantu bazi ko twari twababwiye, barabizi, bazi ko uyu munsi bitewe na competition ndimo, bazi ko iki cyumweru ari icyanyuma, ariko they have to do what they do. Ntabwo nshobora gukopfora gahunda. Mu by'ukuri narababwiye ngo bakababwira ikintu kimwe, amateka azasigasirwa no gusigasirwa na ba nyirayo. People, let's work together, duhereza agaciro iki kintu. So ngira ngo urugero rwatanzwe muri kubibona, reka babwire ngo tuzafatana ibiganza. Here we go. Okay. Se kuri kwirukanka. Ariko naza kugaruka kuko hari